Komera. Yego. Kama ya minsi myinshi. Ya minsi myinshi. Ni fresh nayo. Ariko mahuri warabuze. Aya nako kubura mwana. None ko wabuze cyane umuntu garabura n'abantu bakarose. Azanye n'inkokora mu maso. Ariko amenyo yabaye menshi. Ubwo se ko mbona amenyo yabaye 90 sha uri kuryudusha. Sawa byoreka ari ubukene ko kubura amafaranga. Nari mufite ariko n'amakuru hano hirya harakazi bari gutanga. Ndabura se sha. Ingegera zigeze zubakara. Kabahereza icyubaka. Kuntu shacyamanye cyambwiraga ngo nicyo kizi ibintu by'ibyubaka. Ntabwo byumvikana kanze mamagariye imbwa nayo ngo nikarangwa. Ngira hano nkirindi. Aro? Wagicucu ariko uko ni kuvugana n'umuntu yegeraho. Nje ndibaza iyo umuntu aguhereje amafaranga ye abakubwiye ngo ugende ukine n'icyubakwa cye. Wagicucu ari amafaranga ruzi ko ari ay'abana b'imfubyi. Iyo nkubwiye ngo ugende ushyiraho kurotire imbwa zitazongera gusimbuka zigwamo uba uri ufite ubwenge. None reba umwaka urashize ngo umaze gushyiraho ngo udupande dutatu nakubwiye udupande 40. Wayagenda ajya ugabanya ariko iyo utekereje urababara sha. Oya genda nani mpamvu wakagombye kuba. Minisoni sha. Sigoryi ariko kanze ntekereza kandi gatego kugira ngo atazagira indingegera iza ngiye kumbera manager ikaba yampemukira nayo bene akagenda. Umuntu muhereza icyubakwa nk'iki ngiki narangiza kuri ubugoryi ariko amahirwe ye uziko imboga zibona abana. Umuntu ndamukijije iminota 2 ise anyibagirwa ariko ikintu ngomba gukora ngiye kwigira umuntu w'umukene hanyuma noneho mbatega udutega abantu bose bagiye kuza kwa kazi kambanze nanga itangazo ariko kambatega umutego ndebe nimba ndaza kubona umumanager muzima hanyuma noneho nihindura umukene ngende nicare ku nzira aka kantu kankavuga nkakira mu bikorwa ntabwo biraguma gutyo cyane ko no kubingegera byambera nubwo bita amafaranga. Okay sawa abatekerezo ni ntangegera nimwe uzongera kumenyera aho nabahaye butamwa bakishiriraho ngenda sha ntabwo byumvikana pe ntabwo byumvikana. Bruh. None bikorwa bigezeho reka nze ndebe yuko baca ariko yagucya n'inyicaro y'aba boss. Okay mbitse phone nyuma y'iminota 5 ndakeka abakozi barabaje kunsaba akazi. Sanono kanne baturage bose bo mu mudugudu wa Rugeme mwese muramenyeshwa ko hano turi gutanga akazi ku manager ahangaha kwa Mufandi mugomba kwagera mwese mukabona akazi mwese mfuza akazi ku manager mbaye neza zuko kazi nakaburara mushaka akazi murebe ko byacamo amayi ngakoze ntabwo nakabura pe ntabwo nakabura rwose itangazo mbonye by'akazi ntabwo ngomba gukabura muri iyi minsi maze iminsi nta mafaranga mfite pe ntabwo akazi nakabura none se umuntu aragiye abimbwa bigicucu kubera kubura amafaranga niyo mpamvu ugiye kugenda niyo birasaba iki ndagikora ariko akazi ndakabona da ko bimeze. Salama. Salama bro.
Mabeba ndakubona Hako warabuze. Uri kuma muremure se. Mani nistangiye ku. Uri gusomba impinja. Ewana kabisa. Nudukize uri kurya wowe. Ewana bro wazaje sekunde wowe. Ahubwo rero turi kwihuta ngufitiye inkuru ishyushye. Mbaza ngo ni iyi. Yuti ni iyi. Hano hirya bari gutanga akazi keza cyane. Reka je. Akazi ku manager. No. Naga ryo nyoterura amabuye uterura yede cyangwa igikarani nibyo ku managinga abayede. Reka je nje ubundi akazi kanje. Nibyo rero narimvuye kuzana udukoresho nukunyera ukazana mashini na CV yawe ukaza ukabashyira bikahita birangira. Reka ndabona muri izaga. Ni mashini hora nibyo narinje kuzana nyine. Ni mashini n'utundi dukoresho turi gusaba. Wogenda uzane mashini na CV nyine n'imyirondoro byose uzane hano hirya kwa mufandi. Base wakineye kubizi ko ntigeze nkana. Mabeba mwana nyaruka ndi kwihuta wakihuze ko barakaguha kuko wagiye. Ntabwo nigeze nkandagera mu ishuri. Ariko se nano ugutakandagiye mu ishuri se nano bwo kandagiye mu kibuti cy'inkwavu cya mu kiraro cy'inka. Kwakandagira se bivuze mwana kugenda ukamera nk'umuntu wakandagiye. Mabeba mwana wakihuze ko ndi kwihuta ko hari utuntu narinjanye wanyarutse ko nkurabuye ko. Ako n'ubundi genda nikatiye hano. Genda uzanize nkayo nako genda uzana ibyo bintu nyine ngubwiye uze tujye. Ariko se wamanje kumva ibyo nkubwira mwana. None ko ndi kwihuta ubwo turabigenza. None reka ngiye manze nigurukire ibindi turibuze kuvuga. Guruka ibyo guruka ariko nyine ntugaruka wambaye bote. Okay akira ngutemo gitano nawe ubwo turabwa. Utebo kandi ndi kwihuta. Turi kumwe kabisa. Bruh. Komera. Yego. Mama ya minsi myinshi. None se ko bimeze bite? Ni fresh nayo. Ariko mahuri waravuze. Aya nagaruka bura mwana. None se ko wavuze cyane umuhoya garabura n'abantu bakarose. Uzanye n'inkokora mu maso. Ntacyo mwana ibintu amenyo yabaye menshi. Ubwo se ko mbona amenyo yabaye 90 sha uri kurya udushya. Sawa byoreka ari ubukene ko kugura amafaranga. Nari mufite ariko n'amakuru hano hirya hari akazi bari gutanga. Ndabura se sha. No nagaruva ngo ni iby'ubuyede ngo cyane ni manager. Yaga nari nakirambe nubwo kiraba. Ura waneye ku ruhande cyangwa waneye mu murima w'abandi nibyo babashinze. Cyane ndabishoboye urabizi. Ndabishoboye ibintu byo gukontorora abayede ndabishoboye. Urarana namenya amakuru ko agiye kwituma Paris muri ya marushanwa. Wituma gutera wonyine gira vuba ufata ibikoresho cyawe ubwo mbwira mwana ureka ibintu by'amagambo. Akenewe mashini na CV yawe n'iby'imyirondoro ukazukabona akazi rwose. Gira vuba mwana ngende kwihuta naringi ahubwo se ko mbona aho wicaye wahasuzera. Cyangwa cyore mwana ndabura no se nabwirwa n'icyo hayi. Wowe nyine nano hirya kwa wa mufanda ariko nago hazi. Kuri mufanda arahi. Wa mu general wano hirya ni uri gutanga akazi gusa mbabara wihute pe. Ni mashini n'ibiki. Mashini nyine na mashini yawe urabona birakura. Mashini na CV byose bikaba birarangiye rwose. Mbabarira. Ihute mwana utabura akazi mwana wa mama. Atabure kumbesha nani isura yatangiye kwanga mwana. Ubwo nyine tumugira guca. Kumbesha nari ndabaye mu. Yego nari. Itangazo ngakazi nari narakenye diploma yanjye yarabaye nk'igipapuro cy'ubutaka. Manager. Sawa. Si ibintu bisabwa ko umuntu atabishyizeho ra. Manze mbyumve. Mashini. Nabyo biruzuye narebe. Abo kajya kubishaka. Mwamenyerana bari gutanga akazira. Ndi hano hirya. Murakoze cyane. Chef. Mister. N'aya mafaranga hari. N'aya mafaranga. Amaye. Egoko. Amafaranga kandi. Egoko. Turi kumwara urakoze. Urakoze. Mister. Warakemye. Ubwo uzakira mama. Jya gushaka ikiyeda hari. Burangerega ngiye ukoze amafaranga araza. Maye. Ni mazima. Ubu umuntu yabaje mu kazi akahita hakura n'ibihumbi. Mufasha njye yatoragura se ubona garayo matayi. Tegereza akazi sha tube tukwihoreye wowe uri mu matete.
ntabwo menya ahantu bari gutanga akazi kwa wa mufande. Hehe. Hano kuri uyu mufande. Sawa urakoze. Mister. Amafaranga. Ngo nkwa amafaranga. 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 Mister. Mufashe. Mufashe. Ibi biceri ndi kubona birimo n'ibyasebanye n'ahaki. Aya yari ayanjye. Umwana wari buze kubatsindira pe. Uyu mwana wo manager ndabumu. Sha ugira umutima ukunda nubwo uri ndyaryamo gake wenda akaguha. Nari kanze hasi abantu Mushene nawe waje gushaka akazi se kandi kiri kuva ese waje kunsuhuza utambira ko nawe uje hano gushaka akazi hano so bari gutanga akazi kwa mufana ama byose ninde waguhamagaye aha none se nawe waje gushaka akazi utambira ko uzije mu byakazi ntabwo byakunda reka twicare nawe tuganire uticarana nanjye kansurira wamba bari ukavanga nari wese none ayo mafaranga ufite n'ibihumbi se twicarana hari cyane hano nkwereye hano nkwereye gatsuhuza abatsuhuza komera cyane ariko nyine niba kuba akazi tuva None nakubazara niwe bari gutanga akazi hano wafanga niba ari kwa fanda ntihari nta kibazo uko ngiriyo ndebe ukuntu bimeze Mister yewe amafaranga gushaka iyo mikino mujya muyigabanya kandi namwe muba muri no kwibasha ubu se n'abajura umuntu ugita amafaranga muri iki gihe sha nagara yanyu wabona ari nanjye yatayisha siko bya bintu wabona ari njye utaye amafaranga rwose atambutse arago Mister babazi yego mwamfashije tufashe ikisha ndashonje umva wambwiye ngo aya mafaranga uri kujyana gwese kasha mwawe abateka miti ubu se mwabajura simwe bajura mugabo ndashonje simwe bajura sha mugabo ndashonje ubabona ari nawe wari ugiye no kuyanyiba namwe se mwahita muza abana uyu nguyu usa n'ari gushaka akazi mbonye ikintu kimeze nk'amaheru mbona kinjiriza mu kintu ahubwo se bimeze bite ntabwo baraza nyine turacyamutegereje bazazanye ya mikino yawe nose uyu muvandimwe uri kubona yaje hano mabwazanye ya mikino yawe umukorani uri kubona yaje hano gusa erega amahuri nakubwiye ko icara hano nkwereke icara gutegereza akazi karaboneka iyi mbwa n'akazi irabona njye nabibonye iyi mbwa n'akazi barayibona ariko se nanone nk'amasaha 3 yose maze hano uyu muhungu akigera hano yanukaga amabyi n'amatoto avuye mu bintu by'amafumbire hafi aho n'akazi baramuha ko bamuha ubwo twebwe turakanjye nawe rwose akazi n'akazi turakabona rwose kuwa hene bimeze bite akizigegera zabaye muzambona murabihora ngo ntayabona nakagiki Musi ubunguru rwamenye utanga ariko se ubundi bine anamatsiko ahubwo se simbona amano mabe bahageze amaye cyamaye none none yageze ndagaza none se amaye aba bakapo komera cyane tugize ikibazo gikomeye cyane meze nk'ikiboyoma ubu iki ni iki dusanze aha ngaha ubundi yabibwiwe n'iki ko hari akazi mana ahubwo se nguye ninde wabimubwiye kukubaza ninde wabikubwiye kugera mu rukundo kandi ndebera icucu n'akazi kirabona rwose oya bro uyu munega twakagombye gushaka ukuntu twamwera imena tukamukura mu nzira ariko hano hari akazi abantu ntiwamenye uburyo babimenye ubu umuntu yabimenye oya mwe muri kibundi manze mbabaze mwaje
baduhaye isayo ry'amata baraza guhitamo abantu babiri barabona akazi cyangwa umwe reka batatu bafite ikintu baragendera umwana witera amahane menshi cyane ubwo se ari njyewe bagahaye nk'iniga mwabintu ari bagahaye ariko nanjye muri bose dushobora kuba tuziranye abona ari nanjye ahereyeho muziranye hari buriya nigeze guhura nawe buriya muntu wa muntu ujya uvanga akazi mwahuye uvuye kumwitumira ariko nta impamvu yo kukanyima si ubona bandebye ubona nadakwiriye ubwenge nyine ubu bw'enjeniyeri akazi ahubwo ndabona wagomeje gutinda rwose sinzi ukuntu amasaha yose ni amasaha ahubwo ni n'ikibazo gikomeye cyane kubona umaze amasaha tutarajya kwituma ni ikibazo gikomeye cyane gusa ndavana atanane shaka ahantu uba wituma nyine ariko bose naza mu murabure mari mutata mwiji ye turamubwira ko hari undi muntu ugiye gushaka ariko se mani muceceke mani mwagenda basirema kareka kuganira by'amabye mabwizo stile zawe no reka amabyi ni ikintu gikomeye cyane oya rwose njye ni butora mujye mu mubare urya hafi ye urya hafi ajya kubavuga ku mutima yakabaye ariko kuvuga ku mabye twamwitaga amabyi twamwitaga amabyi bite ko mwatera urusaku hano ni kwa basa ni kwa banyakozi bose ni sawa kwibaza tuje gushaka akazi namwe itangazo mwaribonye naribonye kuri phone nanjye yagumye riri kwihuta ku mbuga ryanyuzeho ese mugabanye urusaku mureke kumera nk'amadeba ari mu buso ubundi mwe muzabasha akazi shaka gerageza uvuge neza rwose twebwe tuje gushaka akazi duha akazi uri kunyigisha uko bavuga uyu mubwira naba ari kudatuma aha hantu akwima akazi kandi wari kukabona wewe ubona nakabonye nabura mugende n'amazimabwira ukumva ibintu nasizeho bisabwa murabibyujije mwese sinuza se ngo ngo n'amabote ngo n'igare wakongeho ngo wavuze ngo umuntu yujuje amabote yujuje igare n'ibisabwa ari umunani na yani victime amazi iriya ko byahengama si ibyo ngibyo si iyo gahunda harira si ikintu nashaka kuma mujuje ni ubwenge ubwenge burahano maze uyu mutwe mwivugira hamwe mushaka ko muba mwitwaje uyu munsi n'ubwenge kuruta uko mwaza mwitwaje umunwa munini uyu munsi umuntu urazana umunwa munini nta kazi abona ubwo se umunwa munini ushaka kuvuga umunwa ungana wowe waciye he njyewe nanyuze ku kagarira nanyuze ku kagari wowe wanyuze he shaka harya ndi kuza ntabwo wamboye bariya ku muhanda wowe wanyuze he yanyuze muri keke hariya nakibonye hara ubundi uyu munsi nashakaga abantu bane nkaza guhitamo umuntu umwe niwe ndaha akazi ntabwo ari mwese ndaha kuvuga ngo mu bantu yewe nashakaga ko agomba kuza abantu bane mu bantu bane nkatoranyamo umuntu umwe none ndi kubona muri batatu kandi agomba kuza umwe muramurindira rero mabyi yagiye kwituma muzi ko twishingiye mabyi wagiye kunya ibyarimo twebwe turabizi hajya agiye kunya turamutegereza ntabwo nategereza amabyi arakanya bagiye gukora iki aho sha mufite ubwenge seri kuba wenda tubinyujije mu rundi bakwita nde sha bakwita nde banyita mama wowe ntabwo ari ngombwa kumenya izina ryanjye niyo mpamvu bakwita nde sha banyita bavugirisha okay buri wese niyisuzume atekereza ari kuzi mu kazi umuntu yahuye nawe nta muntu w'umusabirizi mwahuye nta muhasabiriza wahuye nawe hari uruhungu nahabonye rw'urutuntu narubonye ariko ibyo ngibyo ntibindeba rwose nta muntu wansabye uruhungu nabonye se hari uruhungu nabonye namubonye nanjye namubonye cy'urutwe kin'igitwi kimeze ukuntu mba n'isura itari kumwe wari ufite ibisatsi byinshi umva sha ndakwirukanye wowe genda nta kazi yogenda n'akazi ugomba kubona hanyuma ndagiye ariko wabaye wowe naringize ngo waragiye nagize ngo nakwirukanye watashye wageze wanyu waryamye ari njye waba nanjye nkababwira ati hari akazi genda nkwirukanye mu bambere rero ihute ndetse nakoze iki genda wowe wavuyemo hasigaye mwebwe babiri ndashakaga abantu bane ariko mwebwe babiri basigaye ngiye gutoranya muntu dushobora kuba turi amanyamahirwe nicyo ushatse kuvuga umuntu wamufashije cyangwa wamufashije nta n'uwo nahuye nawe njyewe nawe caho ugenda ariko se mwamaye akazi ngenda caho ugenda ariko